Yola basaza batwanye tubaye ikaze mwe mudukurikira ku Mucyo TV turabakunda cyane reka tubaye ikaze rero izi ni za ngendo zigena tujyamo zigiye zitandukanye aho uyu munsi twagiye kubashakira icyamamare muramubona gute se reka mubegereze kuri kamera zacu z'umucyo basaza imeze ute se ni fresh musa yatugwaye ikaze Ya murakoze cyane kabisa nanjye ndabemera fresh okay rero turakwemera umusaza yeah. Tanyura twibwira muri za nyana zanyu rero Ya, zindoto zo kuba boss zigutere gukora ikose upasuka utwo dukorose niba ngombwa ujye umwa gasosi wizirike wikomeze uzigame ushore kenshi cyane bizageraho bikunde bitangira urumunyonzi bakazabona uri motari bigatangira urumuyede ejo bakabona urumufu ingorofani induka indege reka kuryoke utaraba boss ubuzima bwawe bubakazi nuyabona uzahatwike yo komeza ukore imbere ni azima Wowe shikamaguma gushinyiriza ngaho kota nawe gusubira inyuma ejo mu gitondo uzabuserebura yo nitwa Kenzo wa Kenzo ndabemera sana Kenzo wa Kenzo imeze gute se ni fresh nari musaza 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 ni byinshi twaganira ariko muri ibyo byose icyo tugiye kubanza kuganiraho ntago ndakubaza ku by'umuziki wawe kuko hari ikindi kiganiro twagiranye cyangwa twagiranye cy'umuziki wawe ibyo nje kukubaza rero nawe menya wabiketse mu minsi ishize nk'itatu cyangwa ibiri nabonye ubutumwa umuntu wanyohereje ubutumwa bumbwira yuko ari ikintu mugiye gukora cyiza cyane cyangwa nkize cyiza kuko nturakimbwira wanasanga yarari mambeshi wacimbwiye ariko ngo ari groupe cyangwa ari itsinda mugiye gukora ry'abahanzi nibyo ya niko bimeze ni itsinda rikomeye cyane dufite nyuma yo kubona nyine ibintu bisa nkaho ari akavuyo mu yaba ari mu bahanzi yaba ari ndese no mu buryo dutwara impano zacu nime nari mugasanga abantu batatanye n'amahuru yagiye abaho kenshi na kenshi yagiye abaho adafite imbaraga nyinshi cyane rero twahisemo gukora itsinda twise ikiraro cy'imyidagaduro ariko biri mu magambo y'icyongereza izwa entertainment bride ni entertainment bride group ariko bamwe batangiye kuyimenya nka EBG ku kantu nawe ushobora kuzagenda ukabona na logo yasohotse kabisa ku buryo abantu bazakenera kuhita bajoininga bizabyoroshye Ya ni itsinda rero rinini cyane tubifashijwemo n'umufatanyabikorwa ukomeye cyane ari we Mezo de Jeune cyangwa se ikigo cy'urubyiruko cya Gicumbi baradufashije rero gutangira mu byo tuzakora ni ibintu bigera kuri bine tuzakora muri iryo tsinda ikintu cya mbere ni ukwizigama kugira ngo tugire ubushobozi icya kabiri tuzakora no guteza imbere impano nkuko abenshi ni abanyempano cya gatatu tuzakora no guhanga umurimo icya kane tuzakora no bukangurambaga kuri gahunda za leta ndetse n'indwara z'ibyorezo nibyo ngibyo rero duteganye kuzakora mu myaka yose tuzamara rizajya rikora mu kigo cy'urubyiruko mu gihe nyine n'ubundi ariho ari babashije kuba badufasha nabo badukurikirana numva nk'andi mahuriro yagendaga abaho cyangwa se andi matsinda yagendaga abaho wasanga gatakorana kenshi cyane n'ubuyobozi ugasanga basa nk'aho bari kure cyo rero twe tuje gukora nta birenze tumaje kugira abanyamuryango bagera kuri 20 nibo dutangiranye nibo twatangiranye ku munsi w'ejo nabwo twatangiye ku mugaragaro ntekereza ko n'amafoto menshi abantu baragenda bayabona ndaza kuyagusangiza y'abantu twatangiranye hari abari bahari n'abandi batari bahari ariko turizera ko hari ikintu kigiye kumarira imyidagaduro ya Gicumbi kuvuga ngo ni ikiraro cy'imyidagaduro twe tugiye kuzana imyidagaduro ahubwo turagira ngo ahubwo iyo myidagaduro ibe nyine tuyihe ikiraro kizima nyine ibyira ahantu ica kuko wasangaga umuhanzi umwe ngewe Kenzo mbahariya undi kanaka bahariya ariko turagira ngo tugire ahantu tuzaduteranira tugire ahantu tuzajya duhurira tugire uko kwizigama twishakemo ubushobozi hajya habaho n'ibibazo byinshi byo kuvuga ngo akarere nikadufasha ariko se twebwe nta kuntu twakwifasha niyo mpamvu tuzagira uko kuzigama amara kuzigama tuzatubonye ubushobozi biturutse mu mbaraga zacu ushobora kuzigama 5,000 ushobora kuzigama 3 cyangwa se n'utwo n'ayo mafaranga tujyana muri studio ya hato na hato twicarane namwe twumva n'ibihangano twumve se iki gihangano tugiye gukora kirasohoka neza
ikindi kirimo nuko buri ryo tsinda hagi habaho ubuyobozi wa department niba ibyisho by'ubuhanzi birahari byinshi bitandukanye ariko niba hari umuntu ushinzwe modeling cyangwa se kumurika navango imideri no kuyimurika akaba hari ubishinzwe dufite umuntu tubibazo atari umwe kandi ari nababiri niba dufite ukintu kinamico barahari kapisane badufite ubyina danse moderine uwo nawe arahari uzaba ubishinzwe muri group kugeza ubwo nyine group ifite ubuyobozi buhamye kandi igomba no kumenyekanisha ko twatwa yamenyekanye kuko ubu twatangiye gukora dufite rero n'ibikorwa byinshi tuzagenda dukora numva muri make sobanuriye abantu uko bimeze umaze kutubwira ngo nejo mwabishyize ku mugaragaro ese byatangiye ryari ese abantu barimo mwarabahamagaye cyangwa mwese mwari muhuye ngitsinda cyangwa se ni iki mwagende kugira ngo mwihuzemo ngana gutyo ya ikintu cyagende yo twese twarahuye nk'abanyimpano byavuye ku gitekerezo kimwe ni nyuma yaho hagiye hagaragara yuko hari ibintu bisa nkaho bidasobanutse mu muziki byaranavuzwe ku maradiyo wa gicumbi nyine twumva natwe umuntu ageze ishaka ese twebwe ari twe banyamuziki babamo ndetse twanga no kugira ngo kuko nagira gutya nkavana ngiye kenso nditanze muze igitaramo gasanga bakisi cyanjye ariko gishobora gutegurwa n'itsinda bikaba nkagira imbaraga na president wa republika ejo bundi yaratubwiye ngo nta muntu umwe ugira ute wigira rero ako kantu ngiye nkumva cyane kuko niba nkoranye n'abandi bantu nkoranye na Timote nkoranye na Minanizo nkoranye na wenda n'abandi bahanzi batandukanye twese tugakora igikorwa kimwe icyo gikorwa kizagira imbaraga kuruta uko ngiye nagira ute nagikora mpamvu rero navuze naho kugira ngo ngiye nkomeze nkone ngenyine ngiye negura igitaramo ngenyine ahubwo reka nzane abandi bahanzi bumva kimwe nk'uko nanjye numva ibintu cyane kabisa turavugana turabareka tube dutangiriye kuri abo ngabo abandi babona ari byiza kuko hari umuntu ubibwira hari umuntu uhamagara wabibwira ukumva atabyumva ariko icyo tugamije ni ukugira ngo twebe duhuze imbaraga uko kwizigama niko kuzabaho cyane tubone ubushobozi tuve kujya gukora indirimbo z'ibihumbi 20 twajyaga dukora zitagira n'ahantu zitugeza tuza tukazibitsa basi umuntu ajya avuga ati ngiye kujya gukora indirimbo y'ibihumbi 200 izaze ari nziza basi iri ku rwego wanayumvaho kuri platforms zose ya niba nkeneye gukora video ndaba mfite abantu dushobora kujyana muri video mfitemo n'abana bihangiye imirimo cyane bafite imishinga minini cyane yaba ari abatayeri bafite indi mirimo ikomeye cyane aba designer aba cameraman abo bose bashobora kuba bagira ute niba njya gukora video mpamagara umukameraman tubana muri groupe bimworohere nshobora kumuha makeya ariko kubera ko tubana muri groupe akamfasha ariko nawe wowe wanze utaba muri groupe wowe wazamukenera bikagira ute akaguca amafaranga menshi kuko wabuze ibyo yaba aragize ute yarankoreye niyo mpamvu rero kuguhuza imbaraga nicyo kintu dushaka cyane kuruta uko umuntu yakora umwe ku giti cye none nk'icyo gitekerezo ni cyiza turacyumvise wamaze kutubwira ngo muri depa murimo ama departema abanyamuziki abadekorateri abaririmba cyangwa abandi badesigninga abakameramani ese aho hose ko mufite nyine abo twavuga bahagarariye mu madepartema umuyobozi wabo mukuru ninde kuri ubu ninjye nari ndimo mbi coordinatinga ninjye nari ndimo mbiha umurongo ariko uzagira igihe cy'amatora urumva iyo muri gufunda ibintu kenshi na kenshi ntabwo wavuga ngo ndi umuyobozi kanaka ni njye ndimo bicoordinatinga ni ukubiha umurongo kubihuza ni njye ndimo mpuza ibikorwa uyu munsi mfatanyije na bagenzi banjye kugira ngo ibintu bijye ku murongo wawe uko gutekereza tukajya tugatanga igitekerezo ariko ni njye nagize icyo gitekerezo mpamagara abandi bajene tubiganiraho kuri ubu ninjye nari ndimo ubiha umurongo ese none arya itsinda ngo tubwiye ko ryitwa entertainment bride okay ni ikiraro cy'imyidagaduro none yes muri icyo kiraro cy'imyidagaduro umaze kutubwira kundi bimeze ese
ko twari tuzi ko mufite irindi tsinda ryitwa Gicumbi Art. Ntago ikirara cy'imyidagaduro kije kusunika Gicumbi Art cyangwa uri ukuntu muzaya mukorana. Ya icyo nanashima wenda ntago biramvana muri Gicumbi Art. Oya abantu baze kubyumva neza. Icyo tuje gukora ni ukugira ngo ahubwo Gicumbi Art igira iki igira imbaraga. Ko iryo tsinda kuba ryaba ntago rije gufata Gicumbi yose. Ntago rije kugira twebwe icyo dukeneye ni ukujya imyidagaduro ibyo. No muri gahunda dufite ntago harimo nizo zo kuvuga ngo Gicumbi Art vemo ya. Gicumbi Art bazajya bagira ibikorwa nta kibazo babitegure bibeho. Ariko icyo dukeneye ese twabonaga iyo Gicumbi Art kwikora. Gicumbi Art ni dutumira tuzitabira. Nivuga ngo tujye gutumira abantu bo muri EBG. Tuzagenda rwose twitabira iki? Twitabire Gicumbi Art kuko natwe turi abahanzi tubarizwa. Gicumbi Art ni ihuriro ry'abahanzi. Ariko twebwe abo dufitemo bamwe si iki? Hari n'abatari abahanzi. Icyambere ni ukugira ngo duhuze imbaraga tubone n'iki n'ubushobozi. Niba harimo na ba rwiyemezamirimo, abo ba rwiyemezamirimo bashobora kudufasha. Ikindi nanone iyo groupe urumva Gicumbi Art ishobora gutuma abantu wenda babona abahanzi gusa, ariko turifuza ko n'abandi bantu batari abahanzi bakumva uburyo abahanzi babyara umusaruro muri business zabo. Urugero niba dufite umuntu wenda urugero ukora isabune, dufitemo umujene ukora isabune, ukora n'amavuta yo kwisiga, dufitemo abajene babyina traditionnel, dukeneye ko uwo muntu uzamo ashobora kuzana afite n'uruganda akavuga ati ngenda ajya muri EBG nanjye nshobora kugenda nkaba ikiraro imyidagaduro ya Gicumbi igatera imbere. Nta kindi nshobora kujya muri iki kiraro nkafatanya kugira ngo urumva niba tugiye gukora ikiraro kujya imyidagaduro ikomeze ijya imbere, birumvikana hari ahantu yari iri turifuza gushyiraho ikiraro kugira ngo yambuke igirute igera ahandi. Nta limiti rero n'imwe dufite, urumva ntaho duhuriye na Gicumbi Art. Gicumbi Art n'abahanzi bose nibajya bahamagara abahanzi, ni ihuriro ry'abahanzi, nibajya bahamagara abahanzi bose bazajya bajyayo. Sibyo nanjye ndimo twese aho mu kiraro cy'imyidagaduro. Ni kagaye gashya kakumbuza abandi bantu kuzamo. Ese kuza mu icyo kiraro cy'imyidagaduro bisaba iki? Ubushobozi cyangwa ni ukubyumva witabira? Icya mbere nk'ubu aho tugeze tumaze gukora ibikorwa bimwe na bimwe bisaba amafaranga, ariko si amafaranga menshi. Ariko kugira ngo umuntu abe serious aba agomba kugira nyine ikimuranga. Urumva tumaze kubona gutegura amafaranga yo kugura amakarita yacu twese tuzaba dufite nk'abanyamuryango wa EBG. Turimo turategura no gukoresha t-shirt ndetse na lacoste ku bazabishaka. Urumva byibuze umuntu ugomba kuza kwinjiramo agomba kwitegura ko ibyo bintu bizagira ute azabishaka. Icyo ni icya mbere. Ikiri ni ukuba hari ikintu abona yakora ku myidagaduro y'iki ya karere ka Gicumbi, ngo nta kindi kintu dushaka. Kandi icyo dushaka kwikuramo kuba ujemo ni ukumva ko ibyo ugiye gukora kugira ngo ubone amafaranga cyane, ahubwo ni ukugira ngo byibuze dukorane cyane iyi myidagaduro igira uruhande ijyamo. Amafaranga yego ashobora kuza, ariko iyo ukora ushaka amafaranga rimwe na rimwe wirengagiza n'akazi ugiye gukora. Birasaba ko uzi ufite ikintu uje gukora, niba ari iyo impano yawe ukavuga ati nanjye ngiye gukora cyane kugira ngo impano yanjye igire ute ikore. Niyo mpamvu rero niba tuvuze ngo tugiye gukora igitaramo ntago biraba ibya kensoki, ahubwo biraba ibya groupe yose. Tuvuye ngo groupe yose turakora iki kugira ngo igitaramo kigende neza? Kigende neza. None ndakubaza, ese wamaze kuvuga ngo mwara launchings, ese koko mwara launchings cyangwa n'abanyamuryango n'ubundi mwahuye muzagira igihe mutumire nk'urubyiruko mu rwumvishe ibyo bikorwa? Mwatubwiye ko harimo abazi gukora amasabune, kandi ibyo byose ni imyuga n'ubumenyi ngiro umuntu ashobora kujoyininga uwo nguwo bakamwigisha gukora isabune cyangwa ikindi kintu. Harimo n'abatayeri. Ese nimwe bizagumamo gusa cyangwa mufite umugambi wo kuzabateranya nk'urubyiruko rubishaka rukazaza mukarubwira ukuntu bimeze? Mu byo navuze tuzibandaho harimo no guhanga umurimo. Urwego rwo guhanga umurimo rero harimo nuko kuzana abo bajeni bakeneye cyangwa se abandi bantu bakeneye kuba bamenya nko kwiga gusuka, sibyo bakeneye nko kuba bamenya kwiga kudoda, bakeneye gukora ayo masabune,
harimo abazi kudekora bakeneye kwiga uko badekora twebwe iryo tsina n'uguza abo bajene bafite izo mpano tuzanabona n'abandi ko dufitemo na kameramana ashobora kwigisha abantu kugira ute ukamera dufitemo abacuranzi bashobora kwigisha gucuranga ukamenya urumva neza ko kwigisha gucuranga twese tuzatuma hangi iki umurimo uwo murimo rero we wo kwigisha gucuranga hari icyo uzamugenera natwe tuvuge tuzinga groupe hari icyo yagize ute yatugeneye dukeneye ko abajene bamwe babona akazi eh nta kindi kingenzi kirimo kuko nanone impano ni kimwe guteza imbere impano nabyo biri mu byo tuzakora ariko ntabwo ari byo byonye ntabwo ari wango tuje kuririmba gusa oya tuje no gushaka akazi tuje no guhiga ahantu hose akazi kandi niba Timothy afite akazi ndahamagara abantu muri groupe babwiye nta muntu ukeneye akazi bitewe n'ibintu yize bazane CV zabo tumenye ese hari amahirwe hari akazi ese ni gutse te ya depoza ku ikoranabuhanga dufitemo umuhite ushobora kuvuga ati ngiye nyine akazi tukakubaza ibyangombwa byawe hasigaye bakakudepoza kuki ku ikoranabuhanga ni ibintu byinshi rero tuzibandaho icyo dukeneye ni icyo ni uguhanga umurimo twabikubwiye guteza imbere impano uko kuzigama no kugira ngo twishakemo ubushobozi gukora ubukangurambaga kuri gahunda za leta ni no kurwanya indwara z'ibyorezo ni ibyo ngibyo dukeneye kugira ngo dukoreho z'ingenzi kandi birakenewe dukwiriye kwitanga nk'abajene yes ndumva ibyo bikorwa ari byiza cyane kandi rwose bifite umurongo mwiza ndumva mwaragiye mukihuza mukishyira hamwe ese mugira igihe cyo guhura cyangwa ni kwa kundi muhura mwatanze amatangazo cyangwa hari igihe mwashyizeho vuba ati nko mu kwezi turaduhura rimwe cyangwa mu cyumweru duhure rimwe ese ibyo bibaho cyangwa ya ubitsinda ntabwo rishoboka ko ryamara ukwezi ridahuye kuko tuzajya tunatura guhura tukavuga ati tugiye gukora iki ingamba zirahari gusa turimo twatangiye dukora mu cyumweru rimwe byibura ariko byo gahunda ku buryo twajya dukora mu kwezi inshuro ebyiri kugira ngo tudatwara n'umwanya w'abantu ariko nituba dufite ibikorwa tugiye gukora birimo nk'ayo ma event kujya gukora ubukangurambaga ni byinshi nyine tuzajya tugira umwanya mwinshi wo guhura bitewe na departement tugiyemo niba ari departement yo guhanga umurimo tuba dufite uyu munsi wenda turahura n'abajene bashaka kugira ute wenda kwiga ikintu runaka bakeneye akazi ni ibyo nyine turi gushaka uburyo umurimo uba uhari ni ibyo rero navuga ngo IBGJ gusa kuri entertainment yo turaharyamye twarangije kubona abacuranzi bamwe bashobora kuzadufasha kugira ngo muziki imere neza dufite DJ aba DJ barahari nka batatu aho ngaho tuzakorana nabo urumva dufite abacuranzi dufite aba DJ turifuza ko nyine icyo kintu kiba ari kinini kuri entertainment ndetse kandi n'abahanzi icyo nabwira wenda nk'abahanzi ntago tubara imisi kuko n'imyidagaduro imyidagaduro akenshi agomba kuba harimo n'abahanzi akeneye kuzamo izo za comedy show akeneye kuzamo amakinamico hari abahari bahagarariye ibyo bikorwa nizera ko azaba ari niba dushyigikiwe tubona ko n'ubuyobozi budushyigikiye nta kuntu icyo twangaga ni kwa kundi wasanga bavuga ngo ese ninza guhereza amafaranga ndayiha gicumbi hati gicumbi hati irimo abahanzi benshi cyane ushobora no kubaza wenda natwe tuba muri komite ya gicumbi hati watubaza ati abahanzi kuko abahanzi baravuka buri munsi umwana agira gutya impano yaza ikajyamo ariko ubambwiye batizana abahanzi 200 nshobora kugenda nk'abazana ariko hari n'igihe ugira ngo baranahari ejo mu gitondo ugasanga bagize ute bimutse icyo dushaka ni ukugira ngo tube dufite babaze bati mwebwe timu muri abantu bangahe mvuge ni dufitemo abahanzi b'imivugo 20 dufitemo ababyina dance traditionnelle 30 abo bantu babe bazwi n'umubare wabo n'umuyobozi wabo mbanzi n'ahantu bagira ute bataha baherereye ku buryo niba ari umuntu ugiye kudutera inkunga avuga ati mufite wenda traditionnelle nziza uzayinzanira ibyine ntihari mbe nz'abantu ndahamagara nzi umuntu ndagira ute ndabibaza icyo kintu nicyo dushaka ni ukugira ngo ibintu bibe bifite umurongo ntago turimo isi niyo mpamvu wumvishe atajemo yenda ngo gicumbi gusa turifuza ko aba ari ikintu kiba kinini cyane cyane agera no ku rwego mpuzamahanga ntago ari icy'uyu munsi gusa bitangira abantu bamwe batabyumva
kandi kuba umuntu atumva ibintu ntago murenga ntago murenganya eh ari bamwe bavuga bati baradusenyeye abandi badufashe kunda n'ibiki ariko icyo ngira ngo n'ukugira ngo dufatanye nacyo ndasaba abantu bafatanya bikorwa rwose namwe muremewe baremewe cyane shakura umucuruzi wikundira miziki inaha eh kuva ati wena nkunda entertainment inaha nanjye ndumva naza nkajya muri iryo tsinda nafatanye n'abantu kugira ngo imyidagaduro itere imbere eh icyo tudashaka no kugira ngo mbeho ndi kamara ngo nge Alex cyangwa Kenzo ndashaka kugira ngo bibi byanjye ngenyine no ndashaka ahubwo kugira ngo bibi byacu twese eh okay turi hano rero ku kigo cy'urubyiruko twarimo tuganira n'umuyobozi w'urubyiruko niwe ushinzwe bya social media mu rubyiruko rw'akarere ka Gicumbi ni nawe utanga mobilisation mu byo bigiye butandukanye murumva ko rero atuviriye umuzingo gikirara cy'imyidagaduro abitubwiyeho neza bivuzeho neza avuga ati rwose nta handu duciye ku ruhande umuntu wese ufite impano cyangwa ufite iki yaza ariko umuntu ufite gahunda yanabyongereyeho umuntu ufite gahunda navuga ko hari kenshi bajya bashaka gukora ibintu bamwe bakaza bateza nk'akavuyo ariko nta n'icyo bakora cyangwa nta batanagaragara none dusoza muyobozi tucire ku mayange utubwire ati se inama cyangwa k'ikintu wavuga kiri ku mutima wawe kugira ngo dusoze iki kiganiro tugiranye ya icyo navuga buri munsi kenshi iyo njya muri interview nkunze gushimira ubuyobozi bwacu bw'akarere niba baba batekereza akavuga ati reka tuzane umuhanzi uba uruta akore murebe uko akora namwe muzabikore hari icyo bimaze si no kuvuga ngo yenda bamwe bajya bavanga nta mafaranga ngo ahari nanone ntago ari ngombwa ko akarere kazaza kanyishyurira indirimbo dukeneye kwishakamo iki ibisubizo dukeneye kwiringa twishakamo ibisubizo ahubwo aboneka n'iyo support y'akarere tukanezezwa ko twayibonye hari umuntu wenda uguhanga akabando ko kwicuma ntabwo nabaga kuvuga ngo aguhaye kugenda ntabwo azagendana nawe ashobora kuguha akabando uzicumba kandi karagufasha iyo ugezeho amanuka karagufasha niyo mpamvu rero nta kantu na gatoya kabaho icyo abantu bose badusapotinga ushobora no kuvuga ati njyewe ndumva inkurikije uburyo nkunda imiziki ya Gicumbi cyangwa nkunda entertainment ya Gicumbi reka nsapotinga abahungu ariko icyo twabizeza ni uko tugiye gukora kandi turifuza ko abantu bazamenya ibintu dukora cyane ubundi kwirinda kuvuga cyane tutarakora ariko nidukora bizaba ari byiza yari intangiro rero kandi pe ndabizeza ko bizamera neza yes rubyiruko rero namwe ntimuhejwe ufite impano ariko ufite impano nta gahunda afite turamuheje umuntu buriya hari ikintu kimwe hari umudirekiteri wacu ntago namutsinda yitwa Mugarura yajyaga atubwira ngo nta kinyabupfura ugira ubuzima bwawe ushobora kuba bubi naho waba ufite ubwenge bwuzuye ushobora kuba ufite ubwenge bwuzuye pe rero nanjye navuze ni ushobora kuba ufite impano pe impano ariko ukabura ikinyabupfura aho rwose ushobora kuzasanga impano yawe nta kintu yakumarira kuba wibuze ikinyabupfura hari ibintu byinshi ushobora kuba wakora birimo uko kunywa ibiyobyabwenge uko kugenda nyine mu bidakwiriye uko gukora ubujura cyangwa se gukora n'ibindi nta disipurine birimo ariko iyo ufite ikinyabupfura ufite na gahunda ndumva abo bantu aribo bakabaye baza tugakorana yego iki gihugu navuga ngo ni cyiza gifite uburyo ubuyobozi bwacu bwatworohereje kugira ngo dukorere ahantu hazima umutekano urahari abantu barakora nta kibazo mu mahoro urakenera gutera imbere ejo mu gitondo urabyuka ukabona bakugize perezida w'ikintu runaka ukakiyobora rero natwe abaje uko dutangira dukora ejo mu gitondo ntabwo wamenya ushaka kureba ikinyabupfura cyawe cyiza wagize yes bakaba bagutoranya bakakugira icyizere ugasohoka ku rupapuro rw'umuhondo okay basore rero namwe bari namwe bagabo bakecuru mwese ntimuhejwe
tuzatugenda tubagezaho icyo iki kirara kizajya kitugezaho natwe tuzababa hafi ikiraro ikiraro yes me okay turabakunda rero nakagaruka kumucyo mukore subscribe share mu ibi biganiro bigere hose kuko nta muntu baheje twese tuzisanga murakoze cyane.